bujugu ya gisirikare tangira kuturasa turasabwa tubona birakomeye ariko ntiyatinze irigendera ashobora kuba ariyo singe bari bafite kugira ngo barase nibwo rero twamenye ko hari abasirikare benshi baraturasa tugenda twisunganya twisunganya bamwe binjira mu mashuri abandi binjira mu rusengero hanyuma hari umugabo wari aho hanze yaranarokotse araza dukubitiraho ingufuri ngendo agiye mu rusengero abandi bajya mu mashuri yitwaga ngo aruye adushyiraho ingufuri ariruka intera amwe zije zagize ngo ahongaho hari umupasiteri yitwaga sositene yari uwo mu bangerekani yari umujene yari akishaka nta n’ubwo yari mu bicwa bahita birukankirayo bajya kumusaba urufunguzo barabwira ati ntabwo mfite baramubwira bati ngaho ngwino ujye kutwereka abantu bacu barimo kuko tuzi aho ngaho twari tuzi ko ari tuzamara igihe kirekire hanyuma tukahava tukigendera tugasubira mu ngo twari twarazanye inka twari twarazanye abakozi bo mu rugo twari twazanye abashumba hanyuma bamusabaga ko baza kuvanamo abo ngabo abo bashumba barabwira ati icyumweru cyose maranye nabo hano nta muntu wo kwicwa urimo atandukanye n’aba n'abamupadiri nyakubaminisitari amaze kutubwira baramutema we n'umugore we ndetse n'inzu ye barayitwika bahita baza rero bakubita inzugi binjiramo imbere bakora ibyo bakora bararasa ibisongo hanyuma abandi bajya ku mashuri barangije barasohoka ariko ntibashirwe baravuga bata ariko ibyo ari byo byose aba bantu binjiye hano ni benshi nta kuntu twaba tubishe bose barasohoka babaga bafite utuntu tw'utumenyetso amakoma cyangwa se bafite utuntu biziritse ku mutwe abafite ayo mateka barabizi basohoka hanze ibice bibiri aho batuye ni twa ibimenyetso twinjire tubabwire ko tuvuye ku mashuri abarimo batapfuye barahaguruka binjiramo ariko basiga ikindi gikundi hanze gifite intwaro n'imihoro baratubwira bati muhaguruke niba nta muntu wapfuye n'uwakomeretse buhoro nahaguruke turahaguruka cya gikundi rero cyari inyuma gihita kinjira n'imbunda n'intwaro batitwaho wonyi muguma aho ngaho winjizamo abasore baradusaba ngo dutonde imirongo ibiri twahagurutse turi benshi ntabwo bari batugezeho nta nikintu nari nabaye ngewe hanyuma bafata abasore babwo bahita mugende mukorera iya mirambo muyikoremo ibirundo nkuko barunda amasiteri kugira ngo turebemo hasi koko nta bantu bakiriho hajyamo bamwe batangira gukora ibirundo by'imirambo arimo umugabo ntabwo izina rye ry'igihugu naryo bagiwe wari umu egisipati mu kwica abana. niyo babonaga umwana hirya abahitaga abamuhamagara batuye ahantu hari uruhinja akaza akamwica we nicyo yari ashinzwe kwica impinja gusa barunda iyo mirambo hanyuma barangije badusaba gutonda imirongo ibiri dufata imirongo ibiri iyo mirongo ibiri iyo waba ufite amafaranga wahagarara ku murongo uba ari waba ntayo ufite guhagarara ku wo bagutema iyo rero nta mafaranga nari ifite ariko imana irinda umuntu ifite uko imurinda nagize amahirwe naratinyiraga cyane aravugaga ndirukanka se, ariko ntabwo ndi buhagarare ngo banteme mbona umumama wari ufite amafaranga ahagaze ku murongo yarahetse umwana afite amafaranga igihumbi mu ntoki nagenda amuhagarara imbere bati wowe ufite amafaranga nabwo nyamara yafite. ahita yishyura iyo yishyuraga barayatanguranwaga bahita bamurasa nkeruka ibyo ngibyo ko nayise ntubwenge ngo mbere ye hari nko mu masaha ine imirambo bagenda ingwa hejuru myinshi hanyuma barangije bazana esanse basuka kuri ya mirambo baratwika nko mu masaha munani kuko nari nteganye n'umuryango nibwo nagaruye akenge numva hejuru yange yameze nk'uwaguriwe n'igiti ngerageza kwinyagambura numva ntibikunda nikoraho mbona mfite amaraso nabuganisha kuba napfuye tu hanyuma ngerageza kurwana n'iyo mirambo sohokamo njya ku mashuri ku mashuri harimo abantu bacu babagamo ngeze ku mashuri usanga hari abandi bari mu mirambo bagenda bashakisha intere zari zagenda nabasirikare sirikare barimo kugenda bashakisha niba nta muntu waba yarakotse ngumana nabo ariko bahita bafata abasore bakeya baravuga bati pasiteri mujye kureba yuko bawundi sositete yaba yapfuye njyana nabo tugezeyo dusanga umugore we yapfuye y'inzu bahitwitse ariko pasiteri yari atarapfa hanyuma abasore abatuma amazi tujya mu gikari turayashaka turayazana twayamuha agasohokera mu muhogo kuko bari bamutemye baravuga bati hari umuntu witwaga ntoni baravuga bati reka tumujyane kwa ntoni ntoni uwo ntabwo yahigwaga bati wenda hashobora kubaho tumushyira mu ingorofani ariko tumugeza kwa ntoni yapfuye twaragarutse baratubara twari abantu mirongo ine na batatu baratubwira bati hari uburyo bubiri gukira mushobora kujya kuri senide abazagerayo bazakira ababishaka muhagarane n'uyu musaza yitwaga agashikazi hari n'ubundi hari umumajoro ngo wabage rwamagana ntabwo muzi nawe wo mututse umugezeho arakira hanyuma ngewe rero nagiye mu bagiye senide twagiye turi cumi na barindwi hari bakeya baciye ku ruhande nk'abandi baravuga senide turahazi bahita bagenda ariko igikundi nagiye mu twari cumi na barindwi turamanuka tugera ahantu hasi tugomba kuzamuka nyine ngo tuzagere senide icyaka cyari cyatwishe tujya ahantu mu gishanga hari robine kwa nyirantaho iyo uharenze gato ugera iwabo wa perezida wayibuka baba baratubonye babuze induru abo ku gasozi hakurya aho bita igasagara abiruhanga babuze induru batugotera hagati tutaragenda senyidi hanyuma umusaza atwara ikumwatu bwateweho ntabapfira gushira ntimujye mu gihuru kimwe mujye mu bihuru bitandukanye tujya mu bihuru bitandukanye baraza bashoramo imbwa baraduhiga bavana mu icumi dusigara turi barindwi na wa musaza wari mukuru aba arapfuye muri abo barindwi rero nange na mu bakuru aha harimo umusore umwe mbona usobanutse w'i kigali numvaga azatugeza asendede atubwira ati nta kibazo sendede ndahazi yari kumwe na mushiki we ati tuburije nijoro habaga amabariye akomeye turaza kugenda mu gitondo tunabona tujya ahantu mu kiraro turaramo wenda gucya atubwira ati banyirere hano banyirere iki kiraro bashobora gusohoka nkatujye gushaka ahandi turahava turagenda tubona akazu k'ibyatsi kari gafunze turavuga ataka nk'ako wasanga ari abahunze turakica tukinjiramo asaga ku bimwe n'imwe aratubwira ati rero we aba bana batatu wajyane mw'isihe hariya mu nsina two gusohokera icyarimwe batatu ubona nange ndasigarana niba ifite agashyikiranyo k'imyaka itanu ndasigarana n'aka gakobwa tugaheke kananiwe gushyikira abandi aragaheka dukomeze nva mpongi aho mu nsina nk'ivamo asanga zasa nk'inzirakinguye azana n'abo bavanye kwica nyarinzu h'umwicanyi abuze undi uru baragaruka bahita babatwikiramo nabo barapfa segara ndi mukuru ngomba gutwara abana senide senide ntabwo nari mazi ariko natekereje ndavuga ari byo byose senide ubwo ntahazi reka noneho mbajyane iwacu kode ahazi kugira ngo mpamenye nari nacagannye byansabye yuko nsubira ku rusengero ntazamuka nsubira ku rusengero kugira ngo amenye icyerekezo ndimu ngerayo ariko ngeze ku rusengero tugitambuka gato ku mashuri numva umwana urimo guhamagara amazina nkumva urahamagara amazina yiwacu mpare abana mbahisha ahantu ku kigega iruhande rw'urusengero babwanye ntimuva ahangaha ngiye kureba uwo mwana urimo guhamagara nsubira ku mashuri ngezeyo nsanga uwo mwana ni umwana wo mu rugo bamuteye grenade mu camaguru yaraye aho ngaho yabiriranye arambwira banyita girisire arambwira ati furere ntunsige umbabare runwari ese niba ifite aho kumutwara ariko nibuka yuko kwa none aho ngaho hari ahantu twagiye dutwara inkomere ntabwo yanonekana ubuna mujye ku rutugu mushyira ku rutugu mutware kwa none huzabaho hariyo abandi bantu mushyira ku rutugu ngihaguruka imodoka ya bisengimanabari ari buri umuyesitiri wa gikoro iba irinjiye yinjirana n'abantu bose banze bavuye muri karitsiye iwacu yinjira na ngo ni rero uretse gatoya uryame hasi ngo utwikire ntuvuge nibagenda ndaza ngo utware mfata agatenge kari ku muntu wapfuye ndakamutwikira ndangije igihe hepfo mu gihuru cyari gihari hanyuma ugeze muri icyo gihuru umwana arebye abona nta mbona arongera asakuza arampamagara amamagaye harimwo abanzi baravuga ngo atagabahungutura akazi batangira gushakisha aho ngaho ariko ambuze akomeza ahamagara n'andi mazina baravuga ngo no gucanganyikirwa umugabo witwa pascal yari umufundi muri karitsiye iwacu. araza mukubita inyundo aramwica ariko sinayashyirwa ngo mite ntirukandavuga ndashobora kuba adapfuye reka ntegereze barasahura ibyo wasahuraga basubira mu modoka ya bisenge imana baragenda nsubirayo ngezeyo nsanga yapfuye ntomezera urugendo jya gufata abana banjye bangirwa n'ingirwaro usigaye nda umubyeyi wabo ndabazamukana segiteri gicaca habaga intera hamwe zikaze uwavaga iruhanga akaharenga yabagaho hari hejuru ku gasozi mpageze mbona hari bariyeri ikomeye mbona hari abantu benshi nta nta turi buce tujya mu gihuru mfataba abana bashyira mu gihuru ndangije hari n'akakobwa kari gafite imyaka icumi nayo mbona ibyo bakorera abakobwa sinzi bubijyemo ndakabwi nta kabutura mbaye imwe imbere ati ndayambaye nambwe yasigarana ku gapira ko hejuru ukuremo iyo kanzu umusengero inkwi ndamubwirana igenda usohoke hano ujyana bita kwa mukagatare mukagatare we yari umwarimu we yari yamwigishaga umubwire aguhishe kuko karatambutse karagenda n'inkwi karanarokotse n'umudamu ubungubu abandi babiri nabo mbigenza gutyo nabo baragenda ariko babiri barapfuye hasigaranye yewe rero w'igihangange nsohoka nsoho kanonona n'inkwi mfite baramfata yaba ariyeri iramfata barankubita bihagije bansimburanaho kuko nari mfite amaraso waba ufite amaraso bayitaga ya risinga iri kuvuyo iruhanga barankubita wari perezida w'intera aho ngaho ngaho arabwira ati ariko murekere aho ngaho mukamereza yari arimo kurya burushete bamwokereje y'inka afite mukamereza andambika hasi aravuga ati reka nkicare yenda izi burushete kapfuye anyicaraho ku gikano numva ngiye guturika numva namubwira ngo nanyica ariko sinzi ukuntu mu mutwe byaje kera hari konseri yitwaga Gatanazi wafumbwe yari afite umuhungu we twiganye mu wa gatandatu yitwaga jean paul abarimu baratwitiranyaga ntibari bose kudutandukanye sinzi ukuntu byaje mu mutwe ndamubwira ntareko nubwo unyishe ndi umuhutu umwe ntiwanyu ntimama wangere we mutotsi ati gute ndi umuhungu watanazi konseye ati wowe uri ndi njijamporo nti rero ntunyica ni n'ubundi urabwishe mwene wanyu ni mama n’umututsi kazi arimo arumbisha amakuru yawe yuko ni mama n’umututsi kazi ariko atanazi rwose ni umuhutu babitega ngo ni abahutu b'abadegede ndabona umuhutu w'umudegede yari afite mushikiye twa gaparina ni gaparina yari yanyigishije ntangira kuvuga amateka arahaguruke ati twikoze mu nda aramuhagurutsa abwira ubu ari aho ngaho ati uyu mwana mu mwerekezo mugeze kwa se kwa tanazi ariko tanazi akaba yagiraga imbunda kuva kera baramutinyaga yari mu icuti wa bisenge imana aravuga batiweya tumujyanye yaturase uyu mwana asa gutya barabisiganira ndabwira ntari nta kibazo nakwiyijyana batiweya reka dutegereza baza kudusimbura saa sita barasimburanaga sasaba abaza kudusimbura baraza baje babampaye batuye umwana n'uwo kwa tanazi mu mujyane barebye ukuntu nsa baratinya barabyanga ntakibazo mpfundikanya ijyana inzira ndayizi kandi numba mfite imbaraga barandika ndazamuka npageze ndi mu nzira kubera kubyimba ibirenge kuva amaraso mu matwi kubera ukuntu bankubise naho nabonye mukuru wanjye ya disitansi ariko nanirwa kumuhamagara yitwa gejide ngendan kugira ngo ndebe ko namufata tuvugane aranshi ageze imbere igitero kiramufata kiramwica ndanabibona ariko ngeze aho numva nanjye ndashaka gupfa ndakomeza ngera usanga bamuje kumwica mpageze baturuwo kwandinkomeza bya bindi kunduwo kwa tanasi nduwo kwa konsitani tanasi uvuyehe nahunganya na bene wacu w'abatutsi bo kwa mama tugira uhanga ariko bamvanyemo yontere hamwe ntibagire ukuntu hitwa nayinafashe amazina ntunyohereje ngo ntaye batega aho ugenda wa muntu umwe wishe mukuru wanjye yaranzi cyane kandi yari ari muri abo aranye araceceka ariko arankurikirana tugeze imbere ati niko irihe tugatugibuka be nshya n'ibyo umuje kwica mukuru wa atubona anakuzi ntibizi ko unzi ntareko ubwo niba ushaka kunyica unyice atese aho ariko noneho tugende njye gukwicira aho bakuzanwara muri karitsiye ariko mpamvu mbyara tuva kuri iya mashuri ntabwo we yari yaje yari igiye kudushakira aho twihisha kugira ngo tudateze impunzi zaje ku mashuri ikibazo twawunze adahari yumvise rero ko iruhanga bahatwitse biravuga ati n'ubundi nta gisigaye ajya kwitanga ajya kwa resiponsabure bamuzana aho ngaho uwo mugabo anzanye twarahuriye rero bamuzanye kumwica nange uwo mugabo anzanye tuhageze arambwira turiya ninde nawe ubwe ntimama “Atereka duhagarare turebe noneho turahagarara ibyo yavugaga twara abyumvaga mpagana n'uwo mugabo uzajya uwunyica baramubaza ati ntakindi wongera wate ntacyo cyo kuramo umwanya nsenga arasenga arangije haza umugore avuga ati ntimumwica ntibibitenge ntibishyashya ndabishaka bimukuraho arabitwara byose baramwica arangije ariko umugabo twari ikumwe arareba ati ariko umuntu bishenye ukuntu ntona rereye ubundi we ntiwapfuye ati genda uzicwe n'abandi arandika ndamanuka ngira ngo bajye kubunyica muhura n'umugabo witwa doa daramu gati nta bantu bapfira gushira va hano ugende nta muntu wakubonye bitangiye mu itongo mbaramwe icyumweru imana irangiza nta muntu wamvuye ndakira hanyuma rero nyuma y'icyo cyumweru naje kujya ku muntu wangije sandi esikuru ntabwo yarazi ko ndeho ahita ambwira ati ngenzi rero zaraje zigeze hafi na nyagasamba reka ngo herekeze nzakugezamo nzakugeza hafi nigarukire nta kibazo na saa cyenda z'ijoro aramperekeza ngeza hafi y'inyenzi nyine mbona na na zo zirandukora nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo ndi bujye mu buhamya burebure ariko nagize amahirwe muri bibiri na gatandatu mbona amahugurwa muri safurika muri afurika y'epfo ngezeyo ahantu nerekanaga agapasiporo yanjye ahita akumvayi ngo niba wa munyarwanda baba bicaranye bakoze jenoside ngezeho nkajya ntinyakwiyeyerekana nkayihisha ariko muri bibiri na cumi na gatandatu nyuma y'imyaka umunani agize nabwo amahirwe njya muri singapuru tware urubyiruko rurenga ibihumbi bine dutanga pasiporo bazi ko urubyiruko rukunda gutoroka barazitwaka twese hanyuma turimo kurya nimugoroba baza muri sale na pasiporo yanjye uramamagara ngo mwizeye rwereke nko mu rwanda kwa kagame ngo wakira pasiporo yawe turabizi mwebwe turabizeye

ni ngibi bakorera nange ntihubukamo nyakubahwa perezida wa repubulika na soza kagura ashimira umupasiteri watubaye hafi agatanga ubuzima atagombaga gupfa baduherekeje tukagera mu nkotanyi ndashimira abagize ubutwari bwo guhisha abatutsi bari mu kaga ariko hari uwahishaga agahisha umwe akagaruka akica bane abo si bonshimira ndashimira abagize ubutwari ariko ntibanijandike mu kwica rero ndashimira inkotanyi nabonye ba fandi hariya bari mfite imbaraga ndashimira inkotanyi zari ziyoboye na nyakubawa perezida wa repubulika mwarakoze mwaraduhetse mwari mwarimukiri batoya mwabaye abaganga mutarabyize mwarakoze ndashimira leta y'u rwanda mwaradufashe turiga mwabonye abadamu bo muri avega barakomeye badafite aho baba mwarabubakiye haduhaye amashuri ngira ngo kera abatutsi bagarukiraga muri pirimeri mufite icyiciro cya gatatu cya kaminuza nagize amahirwe narize hari n'abandi bafite ibindi birenzeho hari n'ababonye ibyo hasi ariko twarize uko dushoboye mwarakoze rero leta y'u rwanda kutuba hafi imana ibadohera umugisha ndasoza mbwira urubyiruko aya mahoro dufite uyu mutekano dufite ntago ari mpano yavuye mu ijoro nk'imwe y'abanyayisirahire nta nubwo ari abanyamahanga bagufashe kado ngo baduhe iki gihugu uko kimeze hari ababiharanije turabasaba rero ko mwadufasha tukabisigasiga tukarwanya ingengabitekerezo abitekereza ibintu bizongere nagira ngo abo twabanye mu mateka amwe tugiye ku nshuro ya makumyabiri n'icyenda twibuka basabe twibuke twiyubaka dufite inshingano zo kwibuka tukaniyubaka tugakora kabiri kuko turakora ahacu n'ah'abacu bagiye n'abanyarwanda bose rero ndagira ngo mbasabe ko tutaha umwanya wo guheranwa n'agahinda kuri iyi shuri ahubwo umwanya wo kwibuka ariko tunibaka nyakubawa perezida wa repubulika murakoze